banyarwandakazi bari mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, nongeye kubaramutsa. Ni njyewe Raphael Hakizimana, ndagarutse ngo tuganire. Muri iki gihe inyenzi, inkotanyi n'abazishyigikiye bibuka jenoside yakorewe abatutsi gusa, abanyarwanda benshi baribuka jenoside nyarwanda, bazirikana jenoside yakorewe abatutsi ndetse na jenoside yakorewe kandi igikorerwa abahutu. Muri iki kiganiro ndagira nti jenoside yakorewe abatutsi ntishobora kumira jenoside yakorewe abahutu. Impaka zirakomeje ku nyito y'ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abanyarwanda kuva mu mwaka w'1990 kugeza ubu. Ubwicanyi buvugwa cyane kugeza ubu ni ubwabaye mu kwezi kwa kane kugeza mu kwezi kwa karindwi umwaka w'1994, ariko inyito yabwo nayo ikomeje gutera ikibazo mu banyarwanda, aho kubahuza no guteza imbere ubwiyunge n'imbabazi. Kugeza mu mwaka w'2007 hakoreshwaga inyito itsembabwoko n'itsembatsemba, hakibukwa ubwicanyi bwibasiye abatutsi hamwe n'ubwicanyi bwakorewe abatari bashyigikiye iyicwa ry'abatutsi. Aha twavuga nk'abahutu bahishaga abatutsi cyangwa bakamagana ubwicanyi bwibasiye abatutsi, ariko kandi harimo n'abahutu benshi bari mu mashyaka yegamiye kuri FPR bakabizira. Nyuma FPR ikoresheje ishyirahamwe Ibuka yaje guhindura inyito iba jenoside mu Rwanda. Bati nta gihugu gikorerwa jenoside, babihindura jenoside y'abatutsi. Bati bishobora kumvikana ko abatutsi bakoze jenoside, barabihindura nanone birangira inyito ibaye jenoside yakorewe abatutsi. Kuvuga jenoside yakorewe abatutsi ubwabyo nta kibazo biteye, cyane cyane iyo urebye ukuntu abatutsi bibasiwe by'umwihariko mu ihohoterwa n'ubwicanyi bukabije kuva Mata kugera Nyakanga umwaka w'1994. Ikibazo ni uko FPR yazanye iyi nyito itagambiriye gufasha abayirokotse, ahubwo ari umugambi mubisha wo gukomatanyiriza hamwe abahutu bose no kubahungeta, ari abariho n'abazabakomokaho. Abatutsi badashyigikiye uyu mugambi rukomatanya wo kwambika abahutu bose icyasha cy'ubugome n'ubwicanyi, FPR ntibarebera izuba. Barahigwa, barakazimizwa, bakicwa, bagafungwa, bagira amahirwe bagatoroka igihugu bazira kuba ibigarasha. FPR yahindaguye inyito y'ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abanyarwanda Mata Nyakanga 1994, ikomeje kotswa igitutu n'abatavuga rumwe nayo, kuko inyito jenoside yakorewe abatutsi itagaragaza ukuri ku bwicanyi bwakorewe abanyarwanda icyo gihe, ntifashe abanyarwanda kubabarirana no kwiyunga, ahubwo igakoreshwa cyane cyane ku nyungu za politike za FPR zo kugundira ubutegetsi no guheza abahutu. Ndetse iyo nyito ya jenoside yakorewe abatutsi, iyo urebye neza usanga igamije guhishira uruhare FPR yagize mu bwicanyi bwakorewe abatutsi muri rusange n'ubwicanyi yakoreye abahutu ku buryo bw'umwihariko guhera mu mwaka w'1990 kugera amagingo aya, aho ubwicanyi bukaba bugikomeza. Bityo nubwo abahezanguni bo mu bwoko bw'abahutu bahamwe n'icyaha cyo gukora jenoside yibasiye abatutsi bakabihanirwa, abahezanguni bo mu bwoko bw'abatutsi bashobora kuzahamwa ndetse no kuzahanirwa jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abahutu. Reka turebere hamwe uruhare FPR yagize muri jenoside yakorewe abatutsi. FPR yicishije abatutsi mu nzira nyinshi, twavuga gucengera no gukoresha interahamwe. FPR yacengeye amashyaka, iyatera gucikamo ibice bya Hutu Power n'Amajyogi. Hutu Power ikaba yari yegamiye kuri MRND yariho icyo gihe, ndetse Amajyogi akaba yari yegamiye kuri FPR. FPR yicishije abanyapolitike bakomeye harimo nka Gatabazi Felicien
Bucyana Martin, ndetse mbere ya jenoside yakorewe abatutsi, ndetse mu ntangiriro za jenoside yakorewe abatutsi yicisha Landward Ndasingwa n'umuryango we wose. Ibyo FPR ikaba yarabikoraga kugira ngo isopanye abanyarwanda. FPR yahanuye indege ya nyakwibuka Habyarimana Juvenal izi neza ko ari imbarutso yo kwicwa kw'abatutsi bari mu gihugu. FPR ubwayo yishe abatutsi benshi mu duce yari irimo muri Byumba, mu Mutara, Kibungo na Kigali ngari. Biravugwa ko FPR ishobora kuba ariyo yishe abatutsi bo mu Bugesera ndetse n'Abagogwe ngo isige icyasha ubutegetsi bwa Habyarimana Juvenal ibwangishe abaturage. Kagame Paul ubwe yabujije amahanga ndetse abuza n'ingabo ze gutabara abatutsi bicwaga, ashaka ko abatutsi benshi bicwa bagatakaza ubuzima kugira ngo ubu bwicanyi buzitwe jenoside ku nyungu ze. FPR yari ifite abatekinisiye mu masire yose y'u Rwanda, nk'uko Tito Rutaremara abihamya ati twari dufite batanu muri buri serire. Abo akaba ari bo berekeraga interahamwe uko zikubita mu cyico. Ingero ni nyinshi kandi zose zifite gihamya. Nyuma ya Nyakanga umwaka wa 1994 aho FPR ifatiye ubutegetsi, abatutsi barakoze jenoside bamaze kwicwa na FPR nabo ni benshi cyane, kandi kugeza n'ubu FPR ntirakura mu ruge. Nubwo FPR yashoboye kubeshya urubyiruko ndetse n'amahanga ko ngo abahutu bateguye jenoside yo kurimbura abatutsi kuva mu mwaka wa 1959, iyo jenoside igashyirwa mu bikorwa mu mwaka wa 1994, hari icyo yirengagiza kandi kizayitamaza. FPR ntiyashoboye gutanga ibimenyetso bifatika mu rukiko mpanabyaha rwa Arusha rwashyiriyeho guhana abakoze jenoside y'abanyarwanda ko abahutu baba barateguye itsembabwoko ry'abatutsi. Ibyo bimenyetso FPR ntiyashoboye kubyerekana. FPR kandi ntiyashoboye gutanga ibimenyetso bifatika ko indege ya Habyarimana Juvenal yahanuwe n'abahutu b'abahezanguni batashakaga igabana ry'ubutegetsi hakurikijwe amasezerano ya Arusha. Ibyo nibyo FPR yabeshya amahanga ko abahutu b'abahezanguni bahanuye indege, ariko ntiyashoboye kubitangira ibimenyetso. Ibyo bintu bibiri, yo FPR igira ibimenyetso, iba yarabitanze maze igacicikisha abashidikanya. Bitinde bitebuke, abateguye jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abahanuye indege yabaye imbarutso y'iyo jenoside hashobora kuzaboneka ibimenyetso bibafatisha. Ku ruhande rw'interahamwe ntibyabonetse. Wabona umunsi umwe ibyo bimenyetso bivumbutse ku ruhande rw'inyenzi inkotanyi. Uruhare rwa FPR muri jenoside yakorewe abahutu reka narwo tururebe. Jenoside yakorewe abahutu yatangiye mu Kwakira umwaka wa 1990 kandi kugeza n'ubu ntirahagarara. Mwaka wa 1994 FPR yibasiye abatutsi muri Byumba, mu Mutara na Ruhengeri mu mugambi wo kubatsembatsemba ishaka amasambu yo kuzatuzamo impunzi z'abatutsi zari mahanga kuva muri 1959 ndetse n'ubwatsi bw'amatungo yabo. Muri 1994 FPR yatsembatsembye abahutu bo muri utwo turere mu Mutara, Byumba, Kibungo, Kigali ngari, ku buryo intumwa ya Loni Robert Gerson muri raporo ye yagaragaje ko ari jenoside yakorewe abahutu bari bahatuye. Guhera Nyakanga 1994 FPR ifashe ubutegetsi, mu turere twinshi tw'u Rwanda FPR yatsembatsembye abahutu mu byaje kwitwa bitabye inama bitaba Imana. FPR yagendeye ku bitero by'abacengezi maze sukurimarima abahutu ba Gisenyi, Ruhengeri, Gitarama, Isya itanzitse. Ngo byageze aho umusirikare umwe wa FPR wishwe n'abacengezi
yahorwaga abahutu 100 b'inzirakarengane. Impunzi za Kibeho zishwemo hafi ibihumbi 10 imbere y'ingabo za Loni, aho FPR ibeshya ngo haguye abantu batarenze 300. Impunzi zitahuka ziva Tanzania ndetse na Zaire zarajonjowe, abize cyangwa abasaga neza, abagaragaga nk'abafite imbaraga baricwa karahava. Ubwicanyi bwakorewe impunzi muri Zaire bwo burenze uruvugiro. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2000 abahutu bakomeze kwicwa urusorongo, ababurirwa irengero, abagwa muri gereza, abapfa bakiva muri gereza ntibabarika. Ubundi buryo FPR ikoresha mu kurimbura abahutu harimo kubakenesha, kubima akazi, kubambura amasambu n'indi mitungo nk'amazu, kubakuramo ingingo ndetse no kubafungira ibyara batabizi. Twavuga n'ibindi byinshi cyane. Abanyarwanda twabonye jenoside yakorewe abatutsi, tubona jenoside yakorewe abahutu nubwo yo itararangira. Ariko se ni bande bateguye izo jenoside? Ni bande bakoze izo jenoside? Ibibazo biracyakomeza. Ukuri kuri izo jenoside kuzagerwaho gute? Ubutabera kuri jenoside yakorewe abahutu kuzagerwaho gute? Ibyo ni bimwe mu bibazo byagombye kuba icyita rusange cy'amashyaka ya politike aharanira gusimbura FPR ku buyobozi bw'igihugu cyacu. Nta kuri, nta butabera ku batutsi n'abahutu bazize cyangwa bazira ubugizi bwa nabi bw'abahezanguni baturimo, ubwiyunge bw'abanyarwanda ntibushoboka. Ni mucyo tuyoboke inzira y'ukuri n'ubutabera, turangamire intwari ziturimo ndetse n'izatuvuyemo, ziharanira ukuri n'ubutabera, tuzikurikize, tuzishyigikire, maze dushyire hamwe twubake u Rwanda rwacu. Abashyize hamwe mu byiza, Imana irabasanga. Umunsi umwe Abanyarwanda, Abahutu, Abatutsi, Abatwa tuzatura mu Rwanda twubahana, u Rwanda ruryoshye. Ariko bisaba umusanzu wa buri wese. Abafite umutima mwiza mu Batutsi, mu Bahutu, mu Batwa, duhaguruke twubake u Rwanda. Murakarama.